Ikaze kuri cano, ubaye ushaka gushyira link, kugira link ushyira kuri YouTube channel yawe, nawe wabyikorera, ni ibintu byoroshye rwose. Tudatinze rero, dore ukuntu wabigenza. Urugero, tujya kureba ukuntu washyira link ya Facebook ukayihuza na YouTube channel yawe. Tudatinze reka twihute. Ikintu cya mbere ugomba gukora, urabanza uze kuri Facebook, nuhaza uze ukande hano kureho agafoto ka profile yawe, hano ugakandeho. Numara kugakandaho uzaza hano hari utudomo dutatu, aha ukandeho, scrolling ujyana hejuru, uzaza hano ubone your profile link, your personalized link on Facebook, then uzi hano gutya, urangiza ukore copy link. Tayari profile link copy, urabona ko yabaye copy. Nurangiza noneho uveyo uhita uza hano muri Chrome, mo hano wandikemo studio dot urangiza ukore kuri search, ugende uzategereza. Tegereje rwose, nta kikwirukansa. Niba ushaka gushyira link kuri channel yawe, tayari bazahita baguhereza screen imeze gutya, tayari uzaza ukande hano kwa kano kantu kuri customization, uhakande, numara kuhakanda bazahita baguhereza channel yawe imeze gutya. Noneho uhita uze hano kuri add link, ukande hano add link, uhakande bazakubwira ngo link title required. Wenda kubera ko ari Facebook, uzandikamo Facebook. Nusoza uze ushyiremo ya link wakopiye hano, ya link twakopiye, tayari tuyishyiremo. Nidusoza, nusoza uzakora save, tayari uzaza ukanda hano kuri publish, tayari urabona ko ibaye published. Go to channel. Noneho reka tujye kuri channel turebe ukuntu byagenze. Turebe channel yacu ukuntu bimeze. Iyi ni channel yawe, iyi ngiyi ari channel yawe, ukaza ugakanda hano. Tayari urabona ko Facebook yagezeho. Ubaye ushaka kongeramo n'izindi link wabikora kuriya, icyo usabwa ni ukuba uzi link zawe, ufite link, urugero wenda
reka tujye no kuri WhatsApp dushake link yaho kuri WhatsApp. Urugero tuzaza kuri WhatsApp dushake link, WhatsApp link, tujye muri setting, WhatsApp link, WhatsApp link, kore hano mukora kore yose nk'ukora send, WhatsApp link, WhatsApp link, link ya WhatsApp yawe. WhatsApp link, WhatsApp link, WhatsApp link. Reka tubanze tukigire kuri TikTok niho byihuta. Tuvuze kuri TikTok, TikTok uzaza ukande hano, ku gafoto ka profile yawe ugakandeho, numara kugakandaho bazakuzanira dashboard ya video yawe. Uzaza ukande hano handitse share my profile, uhakande, tayari bazakuzanira ibintu bimeze gutya. Share my profile, ese gato iki kuri share my profile link izahora share my profile. Baranyihanganiraho gato, ndabona bitari kugenda neza, biri kwanga, ariko muri ubu buryo umuntu abikoramo. Iyi urabona twari twayibonye gusa njye hano biri guhita byanga. Ntacyo guys, mwihangane video nyigeze ndende. Reka ukora subscribe kugira ngo tujye tubana muri byinshi. My God. Urugero guys, kora subscribe tujye tubana muri byinshi.